Abantu benshi iyo uvuze ngo abapantekote bahita bumuvuze ngo abanyamwuka. Ntabwo pantekote bisobanura abanyamwuka, nta nubwo bisobanura umwuka wera. Pantekote twabonye ko ari umunsi wa 50. Tubonye ko Pasika yasobanura urupfu rwa Yesu, umuganura ugasobanura kwera kw'imyaka ya mbere mu mirima. Yubile niyo pantekote bigasobanura umunsi wa 50 ari wo munsi w'umusaruro ku Bisiraheli. None uyu munsi wa 50 washushanyaga iki, wasobanuraga iki? Tugiye kureba icyo washushanyaga dushingiye ku cyigisho cy'umwuka wera tugiye kwiga aka kanya. Amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo Yesu amaze kuzuka asohoje ibirebana n'umuganura, yamaze iminsi 40 abonekera abigishwa be, abigisha iby'ubwami bw'Imana. Iyi minsi 40 ikaba iri kugenda isatira wa munsi wa Pentekote cyangwa se wa munsi wa Yubile. Abisiraheli bagombaga kuza nanone i Yerusalemu baje kwizihiza no gushimira Imana ko yabahaye umwero mu mirima yabo. Ni ukuvuga ngo Yesu yamaze iminsi 40 yereka abigishwa be, iminsi 40 ishize asubira mu ijuru. Intumwa zitegereza iminsi 10, iminsi 10 washyira kuri ya yindi 40 igahinduka 50. Ubwo ni wa munsi wa 50 abayuda bagomba kwizihizamo iminsi mikuru yabo ya Pentekote. Yesu nawe asuka umwuka wera. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, ngo nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru. Abo bari baturutse mu mahanga ageze muri 16, baje muri ya minsi mikuru yabo i Yerusalemu, wa munsi wa Pentekote, wa munsi w'umusaruro, wa munsi wa Yubile. Yubile ni mu Giheburayo, Pentekote ni mu Kigiriki, mu Kinyarwanda ni umunsi wa 50 ari wo munsi w'umusaruro ku Bisiraheli. Izi mbaraga umwuka wera atanga iyo yatugezeho zidufasha iki? Reka mvuga nibuze ibintu 4 zidufasha. Bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Icya kabiri, bazavuga indimi nshya. Icya gatatu, bazafata inzoka. Icya kane, kandi niba nywa n'ikintu cyose cyica nacyo kizabatwara na hato. Icya gatanu, bazarambika ibiganza ku barwayi bakira. Baramubwira ngo iya sida urayibona? Ndati ndayibona. Turashaka kuyinywa turebe koko ibyo bimenyetso koko bizagumana n'abizera koko nawe ubikuriho. Hanyuma turizera uwo Yesu uri kutubwira. Bafata icyuma bagikoza muri aside, icyuma gita kiyenga cyose kiyengeramo, ari kubyitegereza bireba. Bati wakibonye ukuntu kiyenze? Mu aside nuyinywa nupfe. Uwo Yesu uri kuvuga turamwizera, kandi nabwo nutayinywa turakwica kuko urabura umutekamutwe waje kutubeshya. Aha rero niho hagiye kugaragara za mbaraga z'umwuka wera, niho hagiye kugaragara ko uyu muntu afite umwuka wera koko. Izi ni zo mbaraga z'umwuka wera. Ntabwo ari ukuba turi intyoza zo kuvuga kuko abantu bose baravuga, ahubwo bakwiye kugaragara n'imbaraga zigaragarira mu byo tuvuga. Imbaraga z'umwuka wera zitubashisha kugenda hejuru y'intambara, y'ibigeragezo, y'amakuba, y'ibisubizo byatuma turangazwa n'isi, tukabigenda hejuru. Aho kugira ngo bitwicare hejuru, twe tukabyicara hejuru. Izi mbaraga tuzifite zituriho zibasha kunetarariza no gutesha agaciro imbaraga zose z'umwanzi Satani, n'imbaraga zose zikoreshwa n'abakozi be. Nta na kimwe zishobora kudutwara. Ni ikihe kimenyetso kibigaragaza? Uwamaze kwizera Yesu Kristo abahawe umwuka wera. Misiyo y'umwuka wera ku batuye isi aribo batizera ni ibi bintu bitatu tubonye. Icya mbere, umwuka wera ayobora itorero, ntago aza kudutsinda, ahubwo watsinda bisi. Mu gihe itorero ryo arariyobora. Niyo mpamvu Pawulo yavuze mu Baroma 8:14 ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Ahubwo nzazaho muri, hasigaye umwanya muto, abisi nibo bakimbona, ariko mwebweho muzambona kuko ndiho namwe muzabaho. Misiyo y'umwuka wera ku itorero rero ni ikintu kimwe cyonyine, niko batubwiye, ni Yesu ubyivugiye ubwe. Uri umukristo ukaba warizeye ukaba utarazihabwa, kuko ziza ari uko wahawe umwuka wera. Ntabwo umuntu wamaze kwizera bisobanuye ngo yahawe umwuka wera. Hoya, ubundi hari imibatizo ibiri Bibiliya ivuga: mwuka wera, mwuka wera we, mwuka wera. Wibuganze muri nje, unyigishe, umpindure, amahoro kuri wowe nshuti mwene data kandi mukundwa ukurikira ibiganiro bitambuka kuri AYALONI TV, shakiro ry'ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Ndagushuhuje aho uri ushakisha ubuzima, Imana iguhe umugisha. Reka dusuhuza abantu mwese muri mu gihugu cy'u Rwanda, mu mpande enye z'igihugu cyacu,
mufata umwanya mukurikira ibiganiro tugenda tubagezaho. Imana ibaha umugisha cyane. Turasuhuza abari mu bihugu byose, yaba muri East Africa ndetse no muri bihugu byacu bya Afrika y'Iburasirazuba, mu karere k'ibiyaga bigari. Turabasuhuje cyane. Kadusuhuze rero abandi mwese mudukurikira, tujye tubabona benshi, abari Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Madagascar, South Africa, Central Africa. Mwese mugubwe neza aho muri, kandi turababwira ngo Pentecote nziza. Ubwo turabwira bizera kandi bemera umwuka wera n'uburyo akora n'uburyo abana natwe. Hanyuma turasuhuza n'abandi mwese muri mu bihugu by'i Burayi mudukurikira, abari muri France, Belgique, Suède, Norway, mwese nago twarondora ibihugu byose murimo hariya mu bihugu by'Uburayi, mu Burayi, ariko turabasuhuje mwese mugubwe neza kandi Imana ibaha umugisha cyane, kubera ko mufata umwanya mukurikira ibiganiro bitambuka kuri AYALONI TV. Imana ibaha umugisha cyane. Hanyuma abantu mwese muri USA, muri states zitandukanye, Imana ibaha umugisha cyane. Tubifurije kugubwa neza, tubifurije umugisha w'Imana, muherwe umugisha w'Imana aho muri. Turasuhuza n'abandi rero bari muri Aziya ndetse no muri Oceania, mwese Imana ibaha umugisha. Turashimira Imana kuko iduhaye aka kanya. Turabifuriza Pentecote nziza mwese. Uyu ni umunsi ku bantu mwese baba Protestani bemera umwuka wera, bakemera n'uburyo umwuka wera akora, bakemera n'impano z'umwuka wera. Abo bose turabasuhuje rwose. Pentecote nziza, mugubwe neza. Uyu munsi tugarutse mu kugira ngo tuganire ku kirebana n'umwuka wera. Umwuka wera, kuko abantu benshi kugeza uyu munsi bafitiye confusion kubirebana n'umwuka wera. Uyu munsi rero twahisemo kugira ngo natwe tubaganirize, tubagezeho kuri iki kiganiro kirebana n'umwuka wera, tunamenye n'intego ya Yesu mu kohereza umwuka wera. Ese umwuka wera adufasha iki? Umwuka wera atugeraho ryari? Umwuka wera ni ikihe kintu cyamuzanye mu isi? Reka tubanze dusenge kugira ngo Imana ibane natwe kandi tuyobore muri iki kiganiro. Mana, turagushimiye kubwo uyu munsi duhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe, n'abari hafi ndetse n'abari kure bose bamaze kwizera gupfa no kuzuka kwawe ndetse no kwemera imbaraga z'umwuka wera wadusezanije kuzazohereza. Dusabiye umugisha umuntu wese ufashe aka kanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe, akabateza amatwi. Reka ijambo ryawe tujye kuganira rigira imbaraga n'ububasha kuri we, kandi arushaho gusobanukirwa no kumenya ndetse no kumenya umwuka wera no kumva n'uburyo yawugirira inyota no kushaka. Ijambo rya ratubwira ngo ukunda abagukunda kandi abagushakana umwete bose bazakubona. Bivuga ngo rero abagukunda bakunda, ariko kugira ngo bakubone nuko bagushakana umwete. Kandi nahandi tukubonera ni igihe umwuka wera yuzuye muri twebwe. Iyo yuzuye muri twebwe aduhishura Imana, akayitumenyesha, akayitubwira, tukayimenya neza. Dusabye rero kugira ngo umuntu wese uri kumwe natwe aka kanya yumve neza ubutumwa bwiza, kandi turagushimira kuko waje mu isi ugapfa ukazuka ugasubira mu ijuru. Ikindi turagushimira ko wohereje umwuka wera kugira ngo aze kubana natwe kandi adufashe muri urugendo rujya mu ijuru, adufashe mu ntambara n'amakuba tunyuramo muri iyi si, ndetse aduha imbaraga zo kubasha guhangana n'ibihe n'iminsi, ndetse tubashe guhangana n'umwanzi ndetse n'abadayimoni be n'izindi mbaraga zose zihiga ubuzima bwacu. Turagusabye rero ngo ubane natwe, ikiganiro kigira ububasha kuba cyumvishe, kandi umwuka wera arushaho gusanga buri wese, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo no tubyambaje twizeye, amen. Tumaze iminsi turi kwigisha inyigisho zirebana n'igitabo twanditse cyitwa ukuri nahishwe. Ngiki ngira ngo urakibona. Iki gitabo rero tuributsa abadukurikiye mwese ko uwagishaka yatubwira, akaduhamagara cyangwa akatwandikira kuri WhatsApp. Nimero zacu muzibona kuri YouTube, hanyuma tukakikugezaho. Ni igitabo cyitwa ukuri nahishwe. Rero waduhamagara tukakikugezaho uri hose ku isi, hirya no hino abantu bose bari kukigura kandi kiri kubagira umumaro. Imana rero iguhe umugisha. Hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku mwuka wera. Umwuka wera, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 16 umurongo wa 7 tugeze ku murongo wa 10. Ahandi turi busome ni mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8.
Yesu aravuze ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizajya icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko ninagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Uwo mufasha rero Yesu azohereza, umva ibintu azakora ku bisi. Icyambere yaravuze ngo ubwo azaza, icyambere azakora azatsinda abisi abemeza iby'icyaha. Icya kabiri azakora azabameza ibyo gukiranuka. Icya gatatu ngo ni iby'amateka. Ahita asobanura ibyo ngibyo ashatse kuvuga. Aravuga ngo iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data kandi namwe muzamutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'abisi aciriweho iteka. Reka dusome mu byakozwe n'intumwa igice ni icyambere umurongo wa 8, hanyuma twumva uko atubwira. Haravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzabagaho kumamya uhereye Yerusalemu ni Yuda yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba, igicu kiramubakingiriza. Amen. Aya niyo magambo tugiye kuganiraho uyu munsi. Turaganira ku birebana n'umwuka wera, kuko birakwiriye ko abantu basobanukirwa umwuka wera. Impamvu cyane dufasha akanya nuko uyu ni umunsi ku bantu bose bitwa cyane abaprotestanti bawita ngo ni umunsi wo kwizihiza cyangwa se umunsi mukuru w'itorero urebana n'igihe umwuka wera yamanukiye mu itorero, cyangwa se igihe itorero ryavukiye, kuko itorero ryavutse ku munsi wa Pentekote ubwo umwuka wera yamanukiraga intumwa za Yesu Kristo 11. Hanyuma intumwa zibwiriza ubutumwa bwiza mu mbaraga nyinshi z'umwuka wera. Uwo mwanya hihana abantu 3,000. Nyuma yaho zongera kubwiriza hihana abantu 5,000. Niyo mpamvu rero uyu ari umunsi amatorero yose ya Pentekote cyangwa se amatorero yose ya Gikristo yemera umwuka wera bakunda kwizihiza uyu munsi. Ariko reka mbwira abadukurikiye ngo ntabwo ubundi ibi byakabaye ibyo kwizihiza. Ntabwo umwuka wera ari igihe twagashyize cyo kuvuga ngo turizihiza, nubwo wenda bikwiriye ko abantu cyangwa itorero ryicara rikongera rikibuka igihe ryavukaga, ari nabwo umwuka wera yamanukaga. Ariko ubundi abantu babihinduye imihango. Ikirebana n'umwuka wera niyo mpamvu babyita kwizihiza, ngo umunsi mukuru w'itorero ari wo munsi wa Pentekote, bakabyizihiza ku munsi bateguye, ku itariki bateguye. Ugasanga yewe no hirya no hino nibyo barimo kwigisha, ariko uwo munsi warangira bikarangira aho ngaho. Abakristo ugasanga nta kintu bitaye ku birebana n'umwuka wera, nabo abanyamadini bayoboye amadini nabo bikarangirira aho ngaho. Ari niyo mpamvu duhora tuvuga ngo amadini afite ikibazo gikomeye. Ntabwo umwuka wera tugomba kugira igihe cyo kwigisha no kugira ngo tuwukumbure, ahubwo bikwiriye kuhinduka ubuzima bwacu bwa buri munsi. Ni ukuvuga ngo bikwiriye kuba ubuzima bwacu ku buryo iki kintu kirebana n'umwuka wera buri muntu wese witwa umukristo akwiriye guhorana inyota yawo. Ikindi kandi agahora afite inzara nyinshi yo kugira ngo akomeze gusobanukirwa ibirebana n'umwuka wera. Ngo ni umunsi wa Pentekote. Ubundi Pentekote bisobanura iki? Amatorero menshi yita ngo ni abapentekote. Kubera iki bita abapentekote? Ubundi hari abantu benshi bavuga ngo Pentekote cyangwa se abapentekote bisobanura abanyamwuka, ariko Bibiliya igaragaza Pentekote icyo ari cyo. Ubundi Pentekote cyangwa se Pante bisobanura umunsi wa 50, cyangwa se Pante bisobanura 50. Aho ni mu rurimi rw'Ikigiriki. Uyu munsi kuki ukunda kugarukwaho cyane muri Bibiliya? Ndavuga nibuza nko mu minsi mikuru abiseye bakunda kugira 7, ndafatamo iminsi 3 kugira ngo mbone uko ngusha kuri Pentekote. Iyo minsi mikuru 7 abiseye bagiraga, hari harimo iminsi 3 ikomeye, nubwo nindi yari ikomeye kuko ngiye kuvuga 3.
iyo minsi itatu rero, uwa mbere wari umunsi wa Pasika, umunsi wa kabiri wari umunsi w'umuganura, umunsi wa gatatu wari umunsi wa yubile. Pasika yasobanuraga iki? Urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa mbere igice cya 5 umurongo wa 8 haravuga ngo koko kuko Pasika yacu yatambwe ari we Kristo. Ni ukuvuga ngo kubise ibintu byose byakunda kuba biri paratike, ariko bifite ikindi kintu bishaka gusobanura mu itorero ry'Imana kizabaho mu buryo bw'umwuka muri iki gihe cyacu turimo. Ku Bisirayeli kuri Pasika hatambwaga umwana w'intama, ariko uriya mwana w'intama watambwaga kuri Pasika yashushanyaga Yesu we nk'igitambo kizaza gutambirwa abari mu isi yose, akaba ari we Pasika. Ni mpamvu Pawulo avuze hariya mu Bakorinto ngo Pasika yacu yatambwe niwe Kristo. Uwo munsi tuvuyeho. Umunsi wa kabiri ni umunsi w'umuganura. Uyu munsi w'umuganura ku Bisirayeli wabaga ari umunsi wo kuganura ku myaka ya mbere yeze mu mirima. Byabaga ryari? Byabaga ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere, nibwo uyu munsi w'umuganura wabaga. Mu gihe Pasika yabaga ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere. Ni ukuvuga ngo umuganura wabaga ashize iminsi igeze kuri 3 Pasika ibaye. Abisirayeli bakagenda bakajya kureba imyaka imwe n'imwe yeze mu mirima. Murabizi ko mu murima hari igihe ujya mu murima ugasanga hari imyaka yezemo mikeya iyindi itarera. Ushobora guhinga ibigori, wajya mu murima wawe ugasanga hezemo nk'ibigori 3 cyangwa 4, ibindi byose ubona bitari byera. Ukabica ukagenda ukajya kuganura. No mu masaka nuko bimeze, twajyaga tubibona kera. Hari igihe amasaka twajyaga duhinga amasaka, ukajya mu murima ugasanga harimo nk'amasaka 5 yeze, ayandi yo atarera, tukayaca tukajya kuyanywamo ikintu bita igikoma cy'inkamure, tukayasekura tukanywamo inkamure. Ubwo tuganuye ku myaka yahinzwe mu murima. Abisirayeli nabo rero umuganura wabo kwari kujya gusarura imyaka yeze mu murima mu gihe itari yera. Iyo myaka Imana yaratanze itegeko yuko bagomba kuyijyana mu rusengero i Yerusalemu ku batambyi, bakajya kuyerereza Uwiteka bari kumushimira ko yatangiye kubaha umugisha mu mwero batangiye kweza mu mirima yabo. Icyo gihe habaga rero umunsi mukuru ukomeye, bagahimbaza Imana, bakaramya Imana, bagasenga. Umutambyi nawe akerereza imbere y'Uwiteka imyaka, bashimira Imana umugisha yabahaye mu mirima yabo. Uwo ni umunsi w'umuganura twari tuvuze nanone wari ukomeye muri ya minsi 7 Abisirayeli bagiraga. Umunsi wa gatatu ni umunsi witwa yubile. Yubile yabaga ryari? Ubundi yubile bisobanura iki? Ni ukuvuga ngo Pasika yamaraga kuba, hagacaho ya minsi umuganura ukaba. Kuva ku muganura kugeza kuri yubile habaga haciyemo amasabato 7. Aya masabato 7 ahwanye n'iminsi 49. Imana yarabwiye Abisirayeli rero ko icyo gihe bazafata noneho ku myaka bejeje bakajyana i Yerusalemu ku munsi wa 50 uheruka ayo masabato 7. Ni ukuvuga ngo tubonye ko amasabato 7 ni iminsi 49. Hanyuma ku munsi uheruka isabato yuzuza icyumweru cya 7, ku munsi wa 50 ari wo wa mbere w'iminsi 7, uyu munsi twita ku cyumweru, nibwo Abisirayeli bajyanaga imyaka, noneho bafataga ku myaka bejeje bagasubira i Yerusalemu bakajya gushimira Imana, hakaba amateraniro umunsi wose. Icyo gihe hagatambwa n'igitambo cy'ibyaha, hagatambwa n'ibindi bitambo byinshi, hakaba amateraniro ku buryo umwisirayeli wari we wese nta murimo n'umwe yemerewe gukora kuri uwo munsi, ahubwo wabaga ari umunsi w'amateraniro no gushimira Imana. Turabanza kumenya yubile mu Kigiriki, kuko yubile ni mu gihe burayo. Ni ukuvuga ngo mu Kigiriki ni Pentecote cyangwa se Pentecoste, mu gihe burayo ni yubile. Mu Kinyarwanda ni umunsi wa 50, akaba kandi ari umunsi w'umusaruro ku Bisirayeli bajyanaga imyaka bagiye kwerereza imbere y'Uwiteka bamushimira umugisha yabahaye w'umwero wo mu murima. Aha rero turavanamo abantu confusion bari bafite. Abantu benshi iyo uvuze ngo abapantekote bahita bumuvuze ngo abanyamwuka.
ntabwo pantekote bisobanura abanyamwuka, nta nubwo bisobanura umwuka wera. Pantekote twabonye ko ari umunsi wa 50. Uyu munsi wa 50 tubonye ko ari umunsi abisirayeli bajyanaga imyaka yabo bajya gushimira Imana i Yerusalemu, kwerereza bavuga ko yabahaye umugisha mu mirima yabo. Rero abantu benshi ko iki kintu batakizi, iyo uvuze abapantekote bahita bagira ngo uvuze ngo ni abanyamwuka. Hoya, ni umunsi wa 50. Kubera iki Imana yateguye ibi bintu gutya? Tubonye ko Pasika yasobanura urupfu rwa Yesu, umuganura ugasobanura kwera kw'imyaka ya mbere mu mirima, yubile niyo pantekote bigasobanura umunsi wa 50 ari wo munsi w'umusaruro ku Bisiraheli. Noneho uyu munsi wa 50 washushanyaga iki, wasobanuraga iki? Tugiye kureba icyo washushanyaga dushingiye ku cyigisho cy'umwuka wera tugiye kwiga aka kanya, kandi twagitangiye. Ibi byasohoye ryari? Kuko tubonye ko ku Bisiraheli byabaga biri pratique, ariko bifite ikindi kintu bishatse kuvuga ku birebana n'itoro rya Kristo ko bizagenda, kuko byose byari ishusho n'igicucu cy'ibizaba. Niyo mpamvu tubonye ko intama yatambwaga yari igicucu cya Yesu uzatambwa, umuganura wari igicucu cyo kuzuka kwa Yesu. Pawulo niko yanditse mu Bakorinto urwandiko rwa mbere ibice 15 umurongo 20, aho yavuze ngo ariko noneho Kristo yarazutse niwe muganura wabasinziriye. Ubwo ni ukuvuga ngo Yesu niwe Imana yabanje kuganura ku birebana n'umuzuko, hanyuma yaho rero n'abakristo bazabona kuzuka ku munsi w'imperuka. Yubile nayo igasobanura noneho rero umusaruro w'Abisiraheli, ariko mu mwuka tugiye kureba icyo byashushanyaga ko byasohoye ku munsi wa Pantekote, ubwo inuma zavugaga ubutumwa bw'Imana ikabona umusaruro w'abizera. Tugiye kureba noneho ukuntu Yesu yasohoje ibi bintu byose ku murongo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 6 haravuze ngo, Teofile we, muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranyije, azitegekesha umwuka wera, amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu, ati ahubwo murindire ibyo data yasezeranije, ibyo nababwiye, kuko Yohana abateshaga amazi, ariko mwebwe mu minsi mike muzabateshwa umwuka wera. Nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugarura mu bwami mu Bisiraheli? Aya magambo dusomye mu Byakozwe n'Intumwa aragaragaza uburyo ubu buhanuzi bw'iriya minsi mikuru 3 bwasohoye kuri iki gihe, busohozwa na Yesu. Yesu amaze kuza mu isi yasohoje biriya bintu 3, nubwo n'ibindi yabisohoje, nigira navuze ibintu 3 kandi byo twibandaho uyu munsi. Icyambere twabonye ko Pawulo avuga ngo Yesu niwe Pasika yatambwe, kandi umwana w'intama cyangwa se Pasika ku Bisiraheli yabaga ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere, nibwo Pasika yabaga. Abalewi ibice 13 umurongo wa 5 hatubwira ko Pasika y'Abisiraheli yabaga ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere. Yesu rero niwe waje gusohoza icyo kintu, aba Pasika yacu, arapfa arazuka. Gupfa kwe yarasohoje uriya munsi mukuru wa Pasika, kuzuka kwe yarasohoje uriya munsi w'umuganura. Niko twabibonye Pawulo avuze ngo ariko noneho Kristo yarazutse niwe muganura wabasinziriye. Uriya munsi wa Pantekote cyangwa umunsi wa Yubile cyangwa umunsi w'umusaruro wasohoye nanone nyuma y'iminsi 40 abana n'intumwa, kandi nyuma y'iminsi 10 atandukanye n'intumwa ari mu ijuru, nibwo yohereje umwuka wera. Ubwo ya minsi 50 yari yuzuye. Dusomye hano mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa mbere, batubwiye ngo Luka yandikira Teofile yaravuze ngo, Teofile we,
muri cya gitabo cya mbere nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana, nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu, ati ahubwo murindire ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye, kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebwe mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Umurongo nashakaga n'urivuze ngo amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo Yesu amaze kuzuka asohoje ibirebana n'umuganura, yamaze iminsi 40 abonekera abigishwa be, abigisha iby'ubwami bw'Imana. Iyi minsi 40 ikaba iri kugenda isatira wa munsi wa Pentekote cyangwa se wa munsi wa Yubile Abisiraheli bagombaga kuza nanone i Yerusalemu, baje kwizihiza no gushimira Imana ko yabahaye umwero mu mirima yabo. Yesu rero yamaze iminsi 40, ubwo haburaga nibuza iminsi 9 n'isabato ya 7 birangiye, kuko twabonye ko ari amasabato 7 wabanye n'iminsi 49. Rero yamaze iminsi 40 ishize, abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu, arababwira ati mwebwe murindire gusa, murindire. Iyo dusubye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 24 umurongo wa 44 kugeza 49, Luka yanditse agaragaza amagambo Yesu yavuze, aravuga ngo nuko arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri jye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi ko bikwiriye gusohora. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe, ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Arababwira ngo nimwe bagabo b'ibyo, kandi ntimuve mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Aha turi buhagaruke tureba abantu benshi bakunda kugaragaza no kuvuga yuko iyo wamaze kwizera wakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza ngo ubu umaze guhabwa n'umwuka wera, kuko aya magambo araza akatwereka uburyo icyo gikorwa kiba kitarabaho. Umwuka wera umuntu awuhabwa ryari? Ese awuhabwa yamaze kwizera? Aho turahagaruka. Turashaka kubanza kwerekana uburyo Yesu iyi minsi yayisohoje yose. Ni ukuvuga ngo Yesu ategetse intumwa ze ati ntimuve i Yerusalemu, mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Intumwa nazo zitegereza umwuka wera. Ubwo ni ya minsi 40 ishize, Abisiraheli nabo niko bari barimo kuva mu bihugu byo hirya no hino ku isi batataniyemo. Murabizi ko Abisiraheli bagiye bahura n'intambara nyinshi z'abami bashaka kwigarura isi, bigatuma Abisiraheli nabo bahura bahunga, rimwe na rimwe asanga babaye mu bindi bihugu, babaye impunzi zaho ngaho. Nka Babuloni muzi icyo yakoreye Abisiraheli, yarabatwaye bamara imyaka 70. Nyuma yaho Abamedi n'Abaperesi bakurikiraho barabatwara nabwo, usanga nanone benshi bahindutse Abaperesi kandi ari Abayuda. Nyuma yaho hakurikiraho Abagiriki. Uko niko Abisiraheli rero batatanaga mu bihugu bitandukanye, bagafata n'ubwene n'igihugu bwabo. Muri iyo minsi 40 rero Yesu yararimo yigisha abigishwa be iby'ubwami bw'Imana, abiyereka. Ni nako Abayuda baturukaga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi bari baragiye babamo, bazi Yerusalemu, baje gushimira Imana umugisha yabahaye wo kweza aho bari bari. Iyi ni iminsi mikuru Abayuda bazirikanaga cyane. Uyu munsi wa Pentekote cyangwa se umunsi wa Yubile wari umunsi ukomeye ku Bayuda. Niyo mpamvu bari kuva mu bindi bihugu rero nabo barimo kuza, mu gihe Yesu nawe arimo kwigisha intumwa ze, akomeza no kuziyereka kugira ngo zirusheho gusobanukirwa ko yazutse koko. Iminsi 40 ishize rero, ubwo haburaga iminsi 9 cyangwa se isabato imwe ya 7 ndetse n'iminsi 2 kugira ngo ya minsi 49 yuzure cyangwa ya masabato 7 yuzure. Yesu nibwo yategetse intumwa kutava i Yerusalemu, arababwira ati ahubwo murindire ibyo data yasezeranije, kuko Yohana yabatirishaga amazi,
ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Abasubiye mu ijuru. Agiye mu ijuru, intumwa nazo zisubira mu murwa, zijya mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu zifite ubwoba, zitegereje ko abafarisayo n'abasadukayo n'abatambyi baza kuzataka, kuko zari zarabigaranzuye kubera Yesu wari warabahamagaye, ntibari bagikorana nabo. Zikomeza gusenga ngo zihuje umutima, zikomeza kwinginga Imana zezwa, zitegereje ko Yesu asohoza isezerano yazibwiye. Ubwo niko ya minsi irimo kugenda isatira umunsi mukuru w'abayuda wa Pentekote cyangwa se wa Yubile. Ku munsi wa 50 ubwo hashize iminsi 10 Yesu atandukanye n'intumwa ze, ngo nibwo umwuka wera yamanutse. Ni ukuvuga ngo ya minsi 3 turababwiye Yesu arayisohoje, ahindutse Pasika, ahindutse umuganura, kandi anasohoje ibirebana n'umusaruro w'Abisirayeli ku ntumwa. Agiye kugaragaza icyo umusaruro wari ushatse kuvuga. Ni ukuvuga ngo Yesu yamaze iminsi 40 yereka abigishwa be, iminsi 40 ishize asubira mu ijuru, intumwa zitegereza iminsi 10. Iminsi 10 washyira kuri ya yindi 40 igahinduka 50. Ubwo ni wa munsi wa 50 abayuda bagomba kwizihizamo iminsi mikuru yabo ya Pentekote. Yesu nawe asuka umwuka wera. Niyo mpamvu iyo dusomye hano mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 1 atubwira ngo umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, ngo nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Noneho umurongo wa 5 bakatubwira ngo muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru, ngo bumvise uwo muri rubaye bose barumirwa baratangara. Nuko barabazanya bati, mbese bose bavuga si abanyagalilaya? None se niki gitumye twose tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Hano ku murongo wa 5 base batwereka neza uburyo koko abayuda bari baraturutse mu mahanga yose ngo ari munsi y'ijuru, baje muri ya minsi mikuru yabo ya Yubile cyangwa se ya Pentekote. Muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Reka turebe noneho aya mahanga baturutsemo uko angana. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 5, reka tusubiremo tugize ku murongo wa 12. Haravuze ngo muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Uwo muri rubaye abantu benshi baraterana batangazwa nuko umuntu wese yumvise abandi bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose baratangara bati, mbese aba bose bavuga si abanyagalilaya? None se niki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Bagiye kwivuga rero amahanga bakomotsemo, kandi turi abapariti, iryo ni ihanga rimwe, kandi n'abamedi, iryo ni ihanga rya 2, n'abanyeramu 3, n'abatuye Mesopotamiya 4, ni Yudaya 5, ni Kapadokiya 6, ni Ponto 7, no muri Aziya 8, ni Furigiya 9, ni Pafiriya 10, no muri Egiputa 11, no mu gihugu cy'Ilibiya geranye ni Kurene 12, n'abaroma b'abashyitsi 13, n'abayuda n'abakomeza idini yabo 14, kandi n'abakirete 15, n'abarabu 16. Turabumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire. Bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati, mbese ibi ni ibiki? Abandi barabanegura bati, basinze ihira. Urumva ni amahanga ageze muri 16. Abo bari baturutse mu mahanga ageze muri 16.
baje muri ya minsi mikuru yabo i Yerusalemu, wa munsi wa Pentekoti, wa munsi w'umusaruro, wa munsi wa yubile. Ko twabonye ko yubile ni mu Giheburayo, Pentekote ni mu Kigiriki, hanyuma mu Kinyarwanda ni umunsi wa 50 ari wo munsi w'umusaruro ku Bisiraheli. Ni ukuvuga ngo rero bari baje muri wa munsi wabo kwizihiza iminsi mikuru. Ariko kuva kera impamvu Imana yabiteguye gutya, Imana ifite umuteguro wayo muremure cyane ku bantu bayo n'ubwoko bwayo. Imana yari ifite umuteguro ukomeye ku itorero izashira hano mu isi kugira ngo ryamamaze ubutumwa bwiza bw'ubwami, amahanga yose arushaho gusobanukirwa umuremyi w'isi n'ijuru, asobanukirwe gukiranuka kw'Imana, abantu bose binjizwe mu muryango w'abana b'Imana, bakurwe muri kamere yo muri Adamu, ahubwo binjire muri kamere cyangwa se bahabwe kamere yo muri Adamu wa nyuma, ari we Yesu Kristo. Rero Imana mu muteguro wayo yarabiteguye muri ubu buryo ku Bisiraheli kugira ngo uyu munsi nusohora wo kuza kwa Yesu no kohereza umwuka wera, bizabe hari abantu benshi bahateraniye, intumwa zizabo n'uburyo zibwiriza abantu benshi bakirizwe rimwe umunsi umwe, bizerere rimwe, bahindukire umunsi umwe. Kuko iki gikorwa kimaze kuba, cyangwa se iki gikorwa cyabereye i Yerusalemu ku munsi wa Pentekote, nta wundi munsi kuva isi yabaho Imana yari yarigeze ibona abantu bageze ku 1000 cyangwa 2000 cyangwa 3000, reka tunavuge nibuza abantu 100. Nta munsi n'umwe Imana yarabonye abantu bangana gutyo bahinduka umunsi umwe, bakayemera kandi bagahinduka bahindutse. Ariko uwo munsi intumwa Petero amaze kuzura umwuka wera, ngo yavuze ubutumwa bwiza, hihana abantu 3000. 3 byakirijwe umunsi umwe. Niyo mpamvu Imana yabiteguye kugira ngo umunsi bazaba baje, yaba abayuda bahindutse abanyamahanga batuye ubwenegihugu bwo mu bindi bihugu, yaba n'abashyitsi bazaza babaherekeje baje muri iyo minsi mikuru yabo y'abayuda, Imana yarateguye ko ari bwizasuka umwuka wera bigatuma amahanga yose yumva ubutumwa. Kuko mu bantu bari i Yerusalemu harimo abayuda batuye ubwenegihugu bw'ibindi bihugu, harimo n'abashyitsi baje babaherekeje, baje kumva Imana yabo bababwiye, baje no kureba iyo minsi mikuru yabo babamo. Uwo munsi umwuka wera aramanuka, abantu 3000 barihana kandi bahita bahabwa n'umwuka wera. Bamwe bahise bajyana ubutumwa mu bihugu bari barimo, Imana bitangiye kwamamazwa mu mahanga yose. Pentekoste umunsi wa 50 ni iki wari ushatse kuvuga? Iyo rero abantu bavuga ngo barizihiza uyu munsi, cyane nk'amadini hirya no hino ku isi, baba bashatse kuvuga ngo turizihiza umunsi umwuka wera yamanukiyeho mu itorero, ari nawo munsi itorero ryavutseho. Kuko umwuka wera amanutse nibwo itorero ryavutse. Kuri Pentekote muri 30 nibwo umwuka wera yamanutse, yamanukiye intumwa, akaba ari nabwo itorero ryavutse. Ikintu gikomeye mahangaha rero twashaka kwerekana, uyu munsi ni umunsi ukomeye ku itorero, ariko kandi akaba ari umunsi tudakwiriye kwibagirwa ngo tuwibuke ku itariki iza rimwe mu mwaka, yashyizweho n'amadini cyangwa yashyizweho n'abaprotestani, akaba aribwo twibuka kuvuka ku itorero, akaba ari nabwo twibuka ibirebana n'umwuka wera. Ahubwo Imana irashaka yuko uyu munsi uhora muri twebwe buri munsi uko bukeye uko bwije. Mu yandi magambo, dukwiriye guhora n'inyota no guhora dushaka twinginga dufite inzara yo guhabwa umwuka wera. Ntabwo bikwiriye kuba rimwe mu mwaka. Nta nubwo abigisha inyigisho zirebana n'umwuka wera bakwiriye kuzigisha rimwe mu mwaka, ku munsi wateguwe n'amadini ngarukamwaka, ngo aribwo abantu bongera gufata amasengesho yo kwiriza ubusa ngo bahabwe umwuka wera, ari nabwo abantu kandi bongera gusaba umwuka wera. Hoya, iminsi yose mu buzima bw'itorero
mu bakristo bamaze kwizera dukwiriye guhorana inyota, dukwiriye guhora dufite inzara yo kuzura umwuka wera. Aha rero turasobanura muri ubu buryo abantu benshi bizera kugeza uyu munsi bafite ikibazo kirebana n'umwuka wera. Bibiri twereka yuko Yesu azamuka umusozi wa Elayono asezera abigishwa be, ari nabwo yababwiraga gusubira i Yerusalemu ngo bajye gutegereza umwuka wera. Yari ari kumwe n'abantu 500 udashyizeho intumwa, ubwo intumwa ziyongereyeho, murumva uwo mubare uko wanganaga. Paulo abivuga mu rwandiko kwandikiye Abakorinto rwa mbere 15 kuva ku murongo wa 2 n'uwa 3 n'uwa 4 uzasome. Batwereka yuko igihe Yesu yazukaga muri ya minsi 40 batweretse ahangaha mu byakozwe n'intumwa, yiyereka abigishwa be ngo abigishe iby'ubwami bw'Imana, yiyeretse abantu bageze muri 500. Anazamuka umusozi wa Elayono ari kubasezera, bari bahari mubo yategetse cyangwa se yahaye isezerano ryo gutegereza umwuka wera. Abo 500 nabo bari barimo. Mubo yabwiye ngo mugende murindirire Yerusalemu mutegereze isezerano, abo 500 bari barimo. Ariko bene data munkurikiye mwumva ikintu gikomeye mahangaha, kugeza n'uyu munsi abantu ntibarashyikira ikintu cyitwa isezerano ry'umwuka wera. Nta nubwo barakira, barabasha kuresista gutegereza umwuka wera, ahubwo hinjiye n'izindi nyigisho z'ibinyoma, inyigisho z'ubuyobe mu itorero zibwira abantu ko umuntu wese wamaze kwizera Yesu Kristo aba ahawe umwuka wera, bigatuma abantu benshi ibi bintu batabyumva. Hakaba n'izindi nyigisho zazanywe n'abanyamadini cyane nk'Abadventiste n'Abatemwe de Jehova ndetse n'abandi batandukanye n'Abakatolike, bavuga yuko uyu mwuka wera yagarukiye n'imikorere yawo, imikorere y'umwuka wera n'umwuka wera ngo byarangiranye n'intumwa. Uyu munsi kuzura umwuka wera ni ukubasha gusoma ijambo ry'Imana ukumva icyo rishatse kuvuga. Izi nazo navuga ngo ni inyigisho twakwita ngo ni inyigisho za satanisme, ni inyigisho ziri satanisme, kuko ntabwo ari inyigisho z'ukuri. Inyigisho y'ukuri ni uko abantu iteka ryose bamaze kwizera, niba adahise ahabwa umwuka wera amaze kwizera, akwiriye no kuwutegereza kandi agahorana inyota yawo. Ese umwuka wera abantu baracyawuzura koko? Hari amadini amwe abihakana. Niki kigaragaza ko umuntu yuzuye umwuka wera? Ni ikihe kimenyetso kibigaragaza? Ese ubundi koko umuntu wamaze kwizera Yesu Kristo aba ahawe umwuka wera? Ntabwo ariko bimeze, kuko impamvu atari ko bimeze ni iki. Twasomye hariya mu byakozwe n'intumwa, twasomye hariya mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana 16 kuva ku murongo wa 7. Aya ni amagambo Yesu yibwiriye intumwa ze. Dusomye na hariya muri Luka ibice 20, ahubwo nzaza aho muri, kandi kugeza 49. Muri Yohana yabanje kubabwira ngo ni ngombwa ko ngenda, kuko nagenda umufasha atazaza aho muri, kandi ningenda nzamuboherereza. Kandi uwo naza hari ibintu bitatu azakora. Icya mbere azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha cyabo. Icya kabiri azabemeza ibyo gukiranuka kwanjye. Icya gatatu azabemeza n'iby'amateka. Aranababwira ati rero reka mbagisobanuro cy'ibyo mbabwiye. Azabemeza iby'icyaha cyabo kuko batanyizeye, kuko mu gukira kwabo ngo bakire icyaha nuko bagomba kunyizera. Rero nibatanyizera bazapfana icyaha cyabo. Icya kabiri azabemeza ibyo gukiranuka kwanjye kuko nta kibi nakoze mu isi, nabo bakwiriye kubaho mu buzima bukiranuka butarangwa n'ikibi niba banyizeye. Icya gatatu azabemeza iby'amateka kuko umutware wa isi yaciriweho iteka, Satani, nubwo bakomeza kumwiringira bagakomeza kugendera mu bikorwa bye bibi, nyamara yaciriweho iteka. Iyo niyo misiyo y'umwuka wera ku batuye isi. Turaje tubereka misiyo y'umwuka wera ku batuye isi ndetse na misiyo y'umwuka wera ku itorero rya Kristo. Misiyo y'umwuka wera ku batuye isi aribo batizera ni ibi bintu bitatu tubonye. Icya mbere ni ukubatsinda akabemeza iby'icyaha. Icya kabiri ni ukubemeza ibyo gukiranuka kwa Yesu. Icya gatatu ni ukubabwira cyangwa se kubemeza iby'amateka kuko umutware w'isi ariwo Satani yaciriweho iteka. Niyo misiyo y'umwuka wera
ku bantu bose bari mu isi batari bizera. Turaza gusoreza kuri misiyo y'umwuka wera ku itorero, kuko abantu benshi aha bakunda kubashidikanya, naho bikunda kuyobera abantu benshi. Umwuka wera ku itorero ntabwo adutsinda gatwemeza iby'icyaha, ahubwo aratuyobora. Umwuka wera ayobora itorero, ntabwo aza kudutsinda, ahubwo watsinda bisi. Mu gihe itorero ryo arariyobora. Niyo mpamvu Pawulo yavuze mu Baroma 8:14 ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Rero umwuka wera ayobora itorero, ntabwo aritsinda, atuyobora mu kuri kose. Misiyo y'umwuka wera ku itorero turaje tuyigarukeho. Icyo nashaka kwivugira ni iki ngiki, ni ukuvuga ngo Yesu ari kubwira abigishwa be ko bagomba gutegereza umwuka wera. None niba abwiye abigishwa be, intumwa ze zamwizeye ngo zigomba gutegereza umwuka wera, wowe udukurikiye urumva umuntu wamaze kwizera Yesu Kristo aba yahawe umwuka wera? Kandi tubona ko intumwa ze zabanaga nawe, baragendanaga, baryamaga hamwe, barasangiraga, bari baramwizeye. None arababwiye ngo nibategereze umwuka wera. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 14:15 kugeza ku 18, Yesu yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka yuko ab'isi bamuhabwa, kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzaza aho muri. Hasigaye umwanya muto, ab'isi niwe bakimbona, ariko mwebweho muzambona, kuko ndiho namwe muzabaho. Uyu ni Yesu urimo kubwira abigishwa be, arababwira ngo nimunkunda mukitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data, azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, kandi uwo mufasha niwe mwuka w'ukuri, ngo ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa. Niyo mpamvu twabonye ko ku b'isi arabatsinda akabemeza iby'icyaha, icya kabiri n'ibyo gukiranuka, icya gatatu n'iby'amateka. Ariko ku itorero abana natwe kandi akaba muri twebwe, aratuyobora. Imana ishimwe. Rero Yesu hano ari gusezerana abigishwa be, ari kubabwira ngo nibategereze umwuka wera. Mwuka wera, mwuka wera we, mwuka wera. Bivuga ngo nabo ntabwo bari bahabwa umwuka wera nubwo bamaze kwizera. Icya kabiri, muri Luka 24:44 kugeza 49, mwumvisha amagambo ko hatubwiye. Batubwiye ngo nuko arababwira ati ni amagambo nababwiraga nyiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri jye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi ko bikwiriye gusohora. Ati niko byanditswe ko Kristo akwiye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubarwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye, bahereye kuri Yerusalemu. Aravuga ngo kandi ni mwebwe bagabo b'ibyo, ariko rero mugume mu murwa, ntimuvemo kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Urumva ntabwo umwuka wera arabageraho, barizeye ariko umwuka wera ntabwo araza. Mu byakozwe n'intumwa hariya naho twabibonye, igice cya 1 kugeza ku 5, aho nanone Luka yandikira uwitwa Theophile, yari guverineri uyoboye imwe muri leta z'Ubugiriki. Yamwandikiye ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, nyuma yongera kumwandikira n'ibyakozwe n'intumwa. Yaramubwiye ngo Theophile we, muri cya gitabo cya mbere avuze ni ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka, nanditse ibyo Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40, avuga iby'ubwami bw'Imana. Nuko abateranyiriza hamwe, abategeka kutava i Yerusalemu, ati ahubwo murindire ibyo Data yasezeranyije, ibyo nababwiye, kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebwe mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. 3 batubwiye ngo nuko baramubaza bati, mbese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugarura mu bwami mu Bisiraheli? Arabasubiza ati,
si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Umurongo wa 8 twasomye ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzabagabo bo kumamya uhereye Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Ni ukuvuga ngo aha Yesu aracyahamya, aracyagaragaza ko intumwa nubwo zamwizeye ariko ntabwo umwuka wera araza, kuko umwuka wera naza hari icyo azabahindura. Ni mpamvu bamubajije ibyo kuyobora ubwami. Mbese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugarura mu bwami mu Bisiraheli? Yaba ari cyo gihe, kuko bo bahoranaga inyota yo kuba bakwicara umwe iburyo undi ibumoso, abandi bakamuzenguruka bagategeka isi yose. Niyo nyota bari bafite. Ni nayo mpamvu yazamutse umusozi wa Elayono, kuko wari umusozi, niwo musozi muremure uri hagati muri Yerusalemu, kandi ni umusozi Yesu yakundaga gusengeraho cyane. Ni nawe yazamukiyeho, ni nawe azagarukiraho, kuko rero bari bazi ko ari umusozi iyo uri wowe witegeye umurwa wose w'i Yerusalemu uri hasi yawe. Bari bazi ngo agiye gufata ubwami nk'umugabo uzutse ufite imbaraga n'ubutware. Batubu bagiye kwicara ku musozi arangurure mu ijwi rirenga nk'umuntu uzutse, ubundi abwira abari mu isi yose ko ubutware bufasha natwe tuyobore. None baramubaza bati, mbese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugarura mu bwami mu Bisiraheli? Arababwira ati, no, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye, ahubwo ni ubutware bwe wenyine. Ahubwo reka mbabwira akantu rero, icyakora Mana ishimwe, muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Kuko hari abandi bakeneye nabo kumenya bakansobanukirwa. Rero uwo mwuka wera nabagiraho mugahabwa imbaraga, hari ikintu kizababaho. Icyambere, muzaba abagabo. Nimumara kuba abagabo, hari kizabaho. Muzampamya uhereye Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya kugeza ku mpera y'isi. Aha tugiye gusobanura misiyo y'umwuka wera ku itorero. Twamaze kubona ko misiyo y'umwuka wera ku batuye isi ni ibintu bitatu. Icyambere ni ukubatsinda akabemeza iby'icyaha. Icya kabiri ni uko agomba kubemeza ibyo gukiranuka kwa Yesu, ko nubwo batamwizera bahora ari babi, kugira ngo bahabwe gukiranuka bahinduka abakiranutsi, nuko baba bizera umukiranutsi witwa Yesu. Icya gatatu ni ukubemeza iby'amateka. Iby'amateka bishatse kuvuga iki? Ngo kuko umutware w'ab'isi yaciriweho iteka ari we Satani, nubwo bamwizeye yaciriweho iteka, cyangwa se nubwo bamwiringira bakaguma mu mirimo ye mibi, ntago azabarengera kuko yaciriweho iteka. Misiyo y'umwuka wera ku itorero rero ni ikintu kimwe cyonyine, niko batubwiye, ni Yesu ubyivugiye ubwe. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Ni ukuvuga ngo misiyo, mishoni y'umwuka wera ku itorero rya Kristo ni ikintu kimwe, kandi icyo kintu kimwe kiraremereye, gifite ububasha bukomeye. Icyo kintu ni ikihe rero? Yesu aravuze ngo ni imbaraga, ni ugutanga imbaraga, ni uguha imbaraga abamwizeye. Intumwa mu minsi zamaranye na Yesu burya nta mbaraga zari zifite, kuko izi mbaraga tugiye kuvuga ibintu bine zidufasha. Uri umukristo ukaba warizeye ukaba utarazihabwa, kuko ziza ari uko wahawe umwuka wera. Ntabwo umuntu wamaze kwizera bisobanuye ngo yahawe umwuka wera. Hoya, ubundi hari imibatizo ibiri Bibiliya ivuga. Hari umubatizo w'amazi menshi, hakaba n'umubatizo w'umwuka wera. Umubatizo w'amazi menshi ni ikimenyetso cyo guhamiriza abantu bose yuko wavuye muri Adamu, utakibarizwa muri kamere yo muri Adamu wa mbere, ahubwo uri kubarizwa cyangwa wahawe kamere yo muri Adamu wa nyuma, ariwe Kristo. Uri guhamiriza abantu yuko wapfuye kandi wazutse. Kuko umubatizo w'amazi menshi kuri abakwibiza bisobanura gupfana na Kristo, kuri abakuvana mu mazi bigasobanura kuzukana na Kristo. Ubwo uri guhamiriza abantu rero, mpfuye kuri kamere, mpfuye ku byaha, kamere yanjye yo muri Adamu irapfuye, ubu nzutse muri kamere ya Kristo Yesu, ngiye kugendera mu nzira yo gukiranuka. Uwo ni umubatizo w'amazi menshi. Uyu nguyu ukorwa n'intumwa za Yesu, ukorwa n'intumwa za Yesu. Ntabwo mvuga bya bindi abantu bavuga ngo ni pasiteri ubikora. Hoya, kuko hari abo tuzi ngo n'abapasiteri batazi niyo biva niyo bijya. Intumwa Yesu yitoranirije niyo ikora iki kintu, nk'uko intumwa zakomeje kugenda zibateza abantu hirya no hino. Intumwa za Yesu rero n'ubu ziracyahari, Imana iracyatoranya kandi iracyatuma.
mu gihe amadini yo iki kintu yagihariye ngo ni pasiteri, ngo ni bishopu, ngo ni mbega ugasanga barabiharira ngo abantu ngo basengewe. Abasengewe ni bana. Ubundi Yesu yagutoranije uba wujuje ibisabwa. Uyu mubatizo rero w'amazi menshi ubatizwa n'umuntu Yesu yatoranije, hanyuma akamutuma nk'uko tubona ko Ananiya yagiye kubatiza Sawuli ariwe Pawulo. Yesu yaramusanze mu gice cya 9 cy'ibyakozwe n'intumwa, aramubwira ati genda ubatirize umugabo witwa Sawuli, ubu namufashe yahindutse. Nk'intumwa Filipo yabatije umunyetiyopiya w'inkone mu butayu. Umubatizo w'amazi menshi rero ukorwa cyangwa se umuntu ubatiza mundi ni umuntu Yesu yahamagaye amuha ubwo bubasha cyangwa se amugira intumwa ye. Umubatizo w'Umwuka Wera rero nta muntu n'umwe wo mu isi ufite ubushobozi bwo kubatiza mundi. Turi kubona amacacizi hirya no hino yashinzwe n'abadayimoni, nubwo tubona ko ari abantu ko n'abadayimoni bayashinze, birirwa babwira abantu ngo nimuze tubaheshe Umwuka Wera. Hari n'abarimo kugenda bakajya kwiga izindi ndimi mu mashuri nka za Kenya barahari, yewe na za Uganda n'ahandi, bakajya kwiga izindi ndimi bakaza kavuga ngo ni indimi z'Umwuka Wera. Hari n'amacacizi amwe yirirwa zigisha kuvuga mu ndimi. Yewe turi no kubona n'abandi birirwa muri babandi basenga bari mu misozi, mu butayu na he mu buvumo no mu mazi, bakajyana amatelefone bakajya kuri kodinga ngo indimi bavuga, nabo bakajya kuzirepeta ngo bazimenye. Ibyo ni ibintu byeze, ariko ibyo byose ntacyo bimaze. Iki gihe icyo kimaze ni ukubasha gutegereza Umwuka Wera. Twavuze ko Yesu yeretse abantu 500, no mu bagiye kumutegereza nabo bari barimo, ariko Bibiliya igaragaza ko abashoboye kwihanganira gutegereza Umwuka Wera ibyakozwe n'intumwa igice cya 1 kuva ku murongo wa 8 ni abantu 120 bonyine. Bivuze ngo 380 bose barabirambiwe babivamo barigendera. N'uyu munsi abantu benshi Umwuka Wera ntago waho gaciro, ntibanawumva, no kuvuga ngo barawushaka no kuwutegereza begereye Imana birabagora. Turaza gusoza twerekana n'icyo umuntu yakora kugira ngo nawe ahabwe uyu Mwuka Wera. Kandi duhora twuzuzwa buri munsi uko bwije n'uko bukeye, ntabwo twuzuzwa rimwe. Tekereza Yesu yeretse abantu 500, uko wakongeraho n'intumwa ze akaba 511, ababashije gutegereza Umwuka Wera ni 120. Mu gihe twabonye ko ari mu Bakorino mu rwandiko rwa 15 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 9 uzasome, batwereka ko Yesu yeretse abantu 500, none babashije gutegereza Umwuka Wera ni 120. Niyo mpamvu uyu munsi tuvuga iby'Umwuka Wera n'abantu babyigisha abantu ntibabiha agaciro, ntibanabyumve, bamwe bakimahoroneza ngo Umwuka Wera barawufite. Hoya, kandi tubonye ko abantu bose n'intumwa za Yesu mu gihe zari zaramwizeye zitarawuhabwa. Umwuka Wera bisaba kumutegereza no kumwinginga kugira ngo aze muri twebwe binyuze mu nzira turi buze kubabwira. Ni ukuvuga ngo rero tugaruka aha ngaha, Umwuka Wera misiyo ye ku itorero, Yesu yavuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Ni ukuvuga ngo misiyo y'Umwuka Wera ku itorero ni ugutanga imbaraga. Imbaraga zihe? Imbaraga zimeze zite? Izi mbaraga Umwuka Wera atanga iyo yatugezeho zidufasha iki? Reka mvuga nibuze ibintu 4 zidufasha. Icyambere, zidufasha kunesha icyaha. Iyo Umwuka Wera yamaze kuza kuri wowe, kuri jewe, akaduha imbaraga, kuko niyo misiyo ye ku itorero kubamwizeye, kubizeye Yesu. Misiyo y'Umwuka Wera ni ugutanga imbaraga. Izi mbaraga nazo hari ibintu 4 ziduha. Icyambere, ziduha kunesha icyaha. Urugero natanga ni nka Yosefu imbere ya muka Potifari. Yosefu yari afite uburenganzira bwose bwo kuba yasambana n'uriya mugore, uriya mu generali Potifari.
kandi binavuga ko uriya mugore yari afite ubwiza. Icya kabiri, Potifari ntiyari ahari. Icya gatatu, Yosefu yari umutware muri urwo rugo, Potifari yaramuhaye ibintu byose keretse umugore we. Icya kane, umugore niwe wari umwihaye, namubwira ati n'icyo usaba cyose nzakigukorera hano muri iki gihugu. Yosefu yari yamaze kubona uburenganzira bwo kuba yaryamana n'uriya mugore, kuko nta n'umuntu wari uhari. Ariko kubera umwuka wera w'Imana wari uri muri we, ahubwo yemeye kumusigira n'umwitero n'umwenda yari yambaye, amusigira ikanzu yari yambaye, ariruka. Umuntu ufite umwuka wera yaramaze guhabwa izi mbaraga, iyo ageze imbere y'icyaha, yewe niyo yaba ari cya kindi kiri ahantu wavuga ngo ntawumbona, ahubwo ariruka agakizwa n'amaguru. Icya mbere rero, izi mbaraga zidufasha kunesha icyaha. Icya kabiri, izi mbaraga zidufasha guhamya ibyiringiro byacu. Ikavuga gutya, guhamya twamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana kugeza no kuri levo twakwemera no gupfira ubwo butumwa bwiza. Muri iki gihe ngira ngo ugiye kwitegereza kubona abantu benshi bashinze amadini, abantu benshi bigize abanyabwenge mu kwigisha ijambo ry'Imana, abantu benshi babaye intyoza cyane mu gusobanura ibintu by'Imana, kuko bazi gucukumbura. Barajya kuri interineti baracukumbura, barasoma ibitabo byanditswe n'abapagane, barasoma ibyanditswe n'abakristu, bafite ubushakashatsi bwinshi, ni intyoza mu gusobanura. Ariko noneho hari ahantu batabasha kurenga, kugera ku rwego rwo guhamya ibya Yesu akaba yakwemera kubipfira atarahabwa umwuka wera ngo amuhe zino mbaraga. Ntibishoboka. Hari umuntu umwe wigeze kujya muri Tanzania. Tanzania ni igihugu kinini cyane, ajya hirya mu byaro ajya kuvuga ubutumwa bwiza. Yararimo kwigisha amagambo yanditse muri Mariko igice cya 16 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 20. Ni amagambo Yesu yavuze amaze kuzuka. Mariko yaranditse aravuga ngo, ubwa nyuma abonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura, abagaya kubwo kutizera kwabo no kunangirwa kw'imitima kwabo, kuko batemereye abamubonye amaze kuzuka. Arababwira ati, mujye mu bihugu byose mwigisha abari mwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi. Yararimo arigisha rero ibimenyetso bigomba kugumana n'abizera. Ni 5 Yesu yavuze. Icya mbere, bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Icya kabiri, bazavuga indimi nshya. Icya gatatu, bazafata inzoka. Icya kane, kandi niba nywa n'ikintu cyose cyica nacyo kizabatwara na hato. Icya gatanu, bazarambika ibiganza ku barwayi bakiri. Ngo nuko umwami Yesu amaze kuvugana nabo arazamurwa yicara iburyo bw'Imana. Yararimo kwigisha rero ibimenyetso kuntu bikwiye kurangwa cyangwa kugaragara mu itorero rya Kristo, ko umukristo wari wese agomba kuba bifite. Kandi ahantu agiye arimo arigisha imbaraga za Yesu. Ubona abapagani ikintu cyabayeho urakizi, reka nyikubwire. Bazanye aside ya yindi ariko ikomeye, ya aside unywa ikajya kugera mu ndo wapfuye kare. Baramubwira ngo iyi aside urayibona? Ndati ndayibona. Turashaka kuyinywa turebe koko ibyo bimenyetso koko bizagumana n'abizera koko nawe ubikuriho, hanyuma turizera uwo Yesu uri kutubwira. Bafata icyuma bagikoza muri aside, icyuma gita kiyenga cyose, kiyengeramo ari kubyitegereza bireba. Bati wakibonye ukuntu kiyenze? Mu aside nuyinywa nupfe. Uwo Yesu uri kuvuga turamwizera, kandi nabwo nutayinywa turakwica, kuko urabura umutekamutwe waje kutubeshya. Urumva rero na arahitamo yahe mahitamo. Icya mbere, nahakana Yesu arapfa, none apfa arimbutse, kuko aramwihakana bamwica. Icya kabiri, nanywa aside nayo iramwica, ubwo arakora iki? Aha rero niho hagiye kugaragarira za mbaraga z'umwuka wera. Niho hagiye kugaragara ko uyu muntu afite umwuka wera koko. Yasenze isengesho ryo mu mutima, amaze kurisenga
abwira Imana ngo Mana ni wowe narindi gukorera, nende kuvuga imbaraga zawe, iya side ngiye kuyinywa ugaragare kuri Imana. Afata igikombe anywa side arayigotomera arinda yiranguza. Bategereza ko umuntu apfa baraheba. Ngizi imbaraga z'umwuka wera rero. Izi nizo mbaraga z'umwuka wera. Ntabwo ari ukuba turi intyoza zo kuvuga, kuko abantu bose baravuga, ahubwo bakwiye kugaragara n'imbaraga zigaragarira mu byo tuvuga. Kuko hariya tubonye muri Mariko 16:20 baratubwiye ngo abo barasohoka bigisha hose, umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha kandi akomeresha ijambo rye, ibimenyetso byagendanaga naryo. Ni ukuvuga ngo birakwiriye ko aba bavuga ubutumwa bwiza, ubutumwa tuvuga, Imana ikomeresha ijambo ryayo ibimenyetso. Ibi rero ntabwo byaba uyu muntu atarahabwa umwuka wera, usibye kuvuga gusa, kandi ubutumwa nabwo bugira impact ku bantu. Iyo umuntu afite izi mbaraga, iyo umuntu yamaze guhabwa umwuka wera agahabwa izi mbaraga, n'ubutumwa avuga bugira impact ku bantu, kuko burabahindura, bwirukana imbaraga z'umubi mu mitima yabo, kandi bukanakora icyo bita deliverance mu mibiri yabo, bagakira bakaba bazima mu ruhande rw'umwuka no mu ruhande rw'umubiri. Noneho uyu muntu wamaze guhabwa umwuka wera agahabwa ziriya mbaraga, twabonye ko icya kabiri zidufasha nuko zidufasha guhamya, twamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami, twamamaza Yesu Kristo kugeza no ku rwego tumupfira. Niko byagenze ku ntumwa. Intumwa zishwe urupfu n'agashinyaguro, kuko Yesu yarababwiye ngo dore bazabirukana mu masinagogi, bazabaca mu bantu, ndetse bazabica, muzango n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Tugiye mu mateka y'akarengane k'intumwa nuko bishwe urupfu n'agashinyaguro. Petero bamwishe bamubambye, deje banatwereka ko agiye kubambwa yababwiye ngo ntimumbambe nk'uko mwabambye umwami wanjye, ahubwo mumbambe muncuritse. Tekereza kugira ngo bagutere imisumari ucuritse amaguru n'amaboko. Petero agwa ku musaraba i Roma. Pawulo intumwa y'abanyamahanga nawe yishwe muri ubwo buryo, afunzwe imyaka 2 i Roma ari afungiye, bamuca igihanga. Umugabo apfa neza, agenda neza nk'umukiranutsi. Barutoromayo bamushishuyeho uruhu, baramushishuye uruhu bararwuna barumaraho, ari muzima arinda apfa nyuma y'iminsi 3. Ibyo byose icyabashoboje guhamya kugeza ubwo bagera kuri level yo gupfa urupfu n'agashinyaguro ni za mbaraga z'umwuka wera yabahaye. Turi ku ijambo misiyo y'umwuka wera ku itorero, ni ugutanga imbaraga. Yesu ntabwo yigeze avuga ibintu byinshi, yaravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Izi mbaraga rero urazikeneye, nanjye ndazikeneye. Twazibona gute? Twazibona twuzuye umwuka wera. Icyo ni icya kabiri imbaraga z'umwuka wera zitumariye. Icya gatatu izi mbaraga z'umwuka wera ziduha ni ukugenda hejuru y'ibigeragezo byose tunyuramo muri iyi si. Amakuba yose n'intambara ducamo muri iyi si, imibabaro yose ducamo muri iyi si, ndetse n'ibindi byose twacamo byiza byakaturangaje, iyo dufite imbaraga z'umwuka wera zitubashisha kugenda hejuru y'intambara, y'ibigeragezo, y'amakuba, y'ibisubizo byatuma turangazwa n'isi, tukabigenda hejuru. Aho kugira ngo bitwicare hejuru, twe tukabyicara hejuru, kandi ntibigire icyo bituhungabanyaho kubera n'agakiza, kuko tubasha kuresista igihe cyose twatambukamo. Iyo dufite imbaraga z'umwuka wera tugitambukamo neza neza cyane. Icyanyuma cya kane izi mbaraga ziduha nuko ziduha kunetarariza, gutesha agaciro ikintu cyitwa imbaraga zose za Satani, yaba abapfumu, yaba abarozi, yaba abakonikoni,
yaba abacwezi, yaba ibyoherano, amarozi y'ibyoherano, yaba amatamikano, yaba indwara zino zirimo kuza mu isi zikomeza kwizirika ku bantu, yaba amahembe. Mbega izi mbaraga tuzifite zituriho zibasha kunetarariza no gutesha agaciro imbaraga zose z'umwanzi Satani n'imbaraga zose zikoreshwa n'abakozi be. Nta na kimwe zishobora kudutwara. Niyo mpamvu tubonye kuriya mwene data bamuhaye aside arayirya arayinywa ntiyagira icyaba. Bakohereza ibitega byose ubitesha agaciro. Intumwa za Yesu zaciye ahantu henshi, bararozwe, bagize gute, ariko ntibigeze bapfa. Keretse isaha y'Imana yari igeze ivuga ati noneho mugomba kuva mu isi, umurimo nabateguriye urarangiye. Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Ntabwo kuba umuntu yizeye bisobanuye guhabwa Umwuka Wera. Twebwe twizera icyo ijambo ry'Imana ritubwira, kuko ijambo ry'Imana ritwereka Yesu, rikatwereka icyamuzanye ko yapfuye akazuka, kandi abazamwizera bose bazahabwa ubugingo. Iyo rero wamaze kwizera Yesu, hari igihe ugira amahirwe ukimwizera, n'uyu Mwuka Wera ugahita uwuhabwa. Iyo rero umwizeye n'uwuhabwe, urasabwa gukomeza kuba hafi ye cyane kugira ngo uwuhabwe, kuko mu kuwuhabwa nicyo kizagushoboza kuba wakora biriya bintu bine tubonye. Kuko twabonye ko iyo tugezeho aduha imbaraga, izi mbaraga zikadufasha muri ibintu bine: gutsinda icyaha, guhamya Yesu kugeza ubwo twemera kumupfira, kugenda hejuru y'ibigeragezo n'amakuba byose tunyuramo muri iyi si, ndetse no kuneterariza cyangwa se gutesha agaciro imbaraga zose za Satani duhura nazo muri iyi si. Abantu bose bafite inyota y'Umwuka Wera, Umwuka Wera arabiyereka, kandi Umwuka Wera bazaho. Ariko kandi Umwuka Wera ntafata ku ngufu, nta nubwo aza ku muntu ku ngufu. Ushobora kubaho wizeye Yesu ukabaho nawe ufite, kuko utigeze umuha agaciro, ntibigeze uha agaciro Umwuka Wera. Niyo mpamvu ushobora kuba mu kanya gatoya ugerageje gukiranuka, mu kandi kanya bikaba birakunaniye. Ariko iyo Umwuka Wera yaje muri wowe, birikora, biba biri automatique, ntabwo bigora, ntibinakuvuna, kuko za mbaraga zakugezeho. Yaje kugufasha, Umwuka ahita agufasha kubikora, biroroha cyane, ntabwo bikugora. Niyo mpamvu Pawulo yanditse ko Umwuka Wera ari ikimenyetso cy'ingwate. Mu rwandiko yanditse rwa kabiri yandikira Abakorinto, igice cya mbere umurongo wa 21-22, yaravuze ngo Imana niyo idukomezanya namwe muri Kristo, kandi niyo yadusize, niyo yadushyizeho ikimenyetso, iduha Umwuka wayo mu mitima yacu ho ingwate. Nuvuga ngo Umwuka Wera ni ikimenyetso cy'ingwate kuri twebwe. Aduhindukira ingwate mu kudushoboza cyangwa se mu kuduha ziriya mbaraga zitubashisha kubaho mu buzima budakora icyaha. Kuko ukora ibyaha wese ni uwa Satani, ariko ukiranuka niwe mukiranutsi. Umwuka Wera tubashisha rero duha ziriya mbaraga zitubashisha kubaho mu buzima bukiranuka, tukaba turi abana b'Imana. Bikaba biduhindukiye ingwate, kuko turi abana b'Imana tuzabona ubugingo buhoraho. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo Umwuka Wera ni ubushake bwawe kuwushaka no kuwifuza. Utabishaka nabwo ubaho muri ubwo buzima bwo guhangana n'icyaha, bikugora kuvuga ubutumwa, ukaba wavuga ubutumwa ahantu ubuzima bukoroheye, ariko byageraho bikomeye ubutumwa ukabwihorera. Wageraho baje kukurenganya ukaba wakwihakana Yesu. Tugiye mu mateka y'Itorero tubona abantu benshi bagiye bihakana Yesu kubw'iyo mpamvu, kandi bari abakozi b'Imana bahamyaga Yesu. Umwuka Wera rero yatugezeho, kubw'izo mbaraga zatugezeho, zo zitubashisha no kwemera gucibwa n'igihanga, tukaba twatwikwa tukabambwa tuhamye Yesu, ntabwo badufite. Hanyuma hari ijambo Petero yavuze, reka turisome, ubwo yari amaze kuvuga ubutumwa bwiza, aho yavuze ko Umwuka Wera ari isezerano ryacu n'abacu n'abazadukomokaho bose. Dusoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2 umurongo wa 37, haravuze ngo abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati,
bagabo bene data, mbese tugire duti? Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose, abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Urumva ko hano ashoje agaragaza ko isezerano ry'umwuka wera ngo ni iryacu n'urubyaro rwacu n'abari kure bose, abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Imana yatanze isezerano ry'umwuka wera. Uyu mwuka wera ntareba umuntu uwo ari we wese ngo wenda ngo uvuge ngo hari umuntu Imana yawemereye n'uwo itawemereye, ahubwo umuntu wese wamaze kwizera Yesu iri sezerano ryamanye naryo. Ahubwo ikibazo, ese uraryishyuza? Ujya wishyuza Imana iri sezerano ry'umwuka wera, cyangwa ubayeho mu buzima busanzwe wafashe nk'ibintu bisanzwe ntacyo bikubwiye? Hoya, ni ukuvuga ngo niba Imana itugiyemo ideni ikaduha isezerano ry'umwuka wera, kandi umwuka wera akaba yemerewe guhabwa abizera, igihe cyose ukijijwe ukumva ntawe ufite cyangwa ukumva ntuhawe, hora wishyuza Imana, horana inyota, senga, ubwira Imana ngo nyishyura ibyo wasezeranije. Ukwiriye kwishyuza Imana iri deni gufitiye ryitwa umwuka wera. Wikwicara ngo utuze, aho gushobora kuba warishwa n'imyuka y'idini. Ibi nibyo duhora tubwira abantu ngo bene data mwitonde, kuko amadini afite ubuyobe bwinshi. Amadini menshi yigisha ko umuntu wese wamaze kwizera bahawe umwuka wera, ngo kwizera bingana no guhabwa umwuka wera. Hoya, hoya, kuko tubonye ko intumwa za Yesu yazibwiye gutegereza umwuka wera, kandi zari zaramwizeye. Kandi kuko mu byakozwe no mu bice 2 umurongo wa mbere tubonye ko umwuka wera yamanutse. Impamvu batubwiye ngo umunsi wa Pentekote usohoye, umunsi wa 50, umunsi wa yubile, wa munsi w'umusaruro, ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, nuko umuriro batungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uha cyane, ukwira inzu bari bicayemo, haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese muri bo, ngo bose buzuzwa umwuka wera, batangiye kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka bahaye kuzivuga. Urumva ko bahawe umwuka wera nyuma y'uko bamaze kwizera Yesu yaranasubiye mu ijuru. Birashoboka ko wakwizera Yesu ugahita uhabwa n'umwuka wera, ariko hari ibimenyetso bigaragaza ko wawuhawe. Ibyo bimenyetso ni ibihe? Icyambere, wowe ubwawe ni wowe ubimenya, kuko agakiza kakuryohera kurenza ntabwo mbega iyo wahawe umwuka wera nta kintu na kimwe mu isi wumva kikuryoheye nk'agakiza. Wumva wakwibera muri ubwo buzima kugeza upfuye. Agakiza ni ikintu gikomeye, umwuka wera ni ikintu gikomeye. Icya kabiri ni uko Bibiliya yatubwiye ko mu bimenyetso bizagumana n'abizera bazavuga no mu ndimi nshya. Niko batubwiye muri Mariko, Yesu niwe wabyivugiye. Icya gatatu, bazirukana abadayimoni. Umaze kwirukana abadayimoni bangana iki? Mu muryango wawe nibuzuyemo, mu bana bawe nibahari, wowe ubwawe n'uwaruhanganye n'ibindi bintu. Niba ufite umwuka wera rero, za mbaraga zigufasha kwirukana imbaraga z'imyuka mibi zose zikaguhunga. Mu gusoza, reka mvuge nibuza nk'ibintu nka 3 cyangwa 4 usabwa kugira ngo uyu mwuka wera kuzeho. Ntabwo iba ari ibintu dukora biba ingaruka mwaka, ahubwo bikwiriye kuba ubuzima bwacu bwa buri munsi nk'itorero rya Kristo. Nicyo twatangira tuvuga ngo abantu bawizihiza nk'umunsi warangiye, bakawizihiza bakawibuka ngo ni umunsi wa Pentekote, ngo intumwa ngo zuzuye umwuka wera. Wowe se urawuzura? Kuki wowe utawuzura uri kubyizihiza? Kandi Petero avuze hano ngo ni ibyanyu n'urubyaro rwanyu n'abari kure bose, abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Bivuga isezerano ry'umwuka wera rero n'uyu munsi umuntu arawuhabwa. Uyu munsi mwese ushatse arawuhabwa. Icyambere usabwa kugira ngo uhabwe umwuka wera, niba waramaze kwizera. Ubwo ndabwira abizera, kuko abatarizera bo barasabwa kubanza bakizera. Icyambere ni uko ugomba gusoma ijambo ry'Imana buri munsi, nk'uko ubona umubiri wawe ukenera ibyo kurya bya buri munsi. Iyo ushonje ugaburira, ni nako Imana ishaka ko umuntu wawe w'imbere umugaburira ijambo ry'Imana rya buri munsi, nawe akijuta agahaga. Soma ijambo ry'Imana buri munsi, bikubera ibiryo. Icya kabiri ni uko ugomba gukora icyo rikubwiye. Niba wasoma ijambo ry'Imana kubwira ngo ubaho mu buzima ubu n'ubu, koko witoze kuba muri ubwo buzima.
icya gatatu nuko ugomba gusenga ukaniyiriza ubusa. Ibyo bigahinduka ubuzima bwawe. Si ukubikora rimwe mu kwezi, si ukubikora rimwe mu mwaka, si ukubikora rimwe mu mezi 6, si ugusenga ya minsi 3 rimwe mu mezi angahe. Ahubwo bibe nk'ubuzima bwawe, ujye ugira igihe cyo kurya, ujye n'igihe cyo kwiyiriza ubusa. Gusenga ko Pawulo yaravuze ngo musenge ubudasiba. Hanyuma kwiyiriza ubusa nabyo bigomba kukubaho, bikaba nk'ubuzima bwawe, ukagira igihe cyo kurya, ukagira n'igihe cyo kwiyiriza ubusa. Iyiriza ubusa kandi usenge. Icya kane nuko ugira inyota y'umwuka wera. Utaragira inyota ngo usome ibintu nawe urabinyote, urashaka kubigira, ukamera nk'abadivantiste bawirirwa bavuga ngo abantu bavuga mu ndimi n'ibiki ngo ni imyuka mibi baba bafite, n'undi nta mwuka wera uzigera uhabwa, bizahora ari nk'imigani kuri wowe, uzahora ubibona nk'imigani kandi ubona baba ufite ukavuga ko ari imyuka mibi bakoresha. Ukibaza ukuntu abantu bahora bagaragaza ko Satani ufite imbaraga ku bantu kurenza uko Imana agira imbaraga ku bantu. Why? Kubera iki uhora uvuga ngo biriya bavuga ngo ni imyuka mibi y'abadayimoni, ngo biriya batitiza ngo ni imyuka mibi y'abadayimoni? Se kuki uha imbaraga abadayimoni kari bakorana n'abantu kurenza uko Imana akorana n'abantu? Ariko wari uzi ko Imana ikunda abantu cyane kurenza uko Satani abakunda? Ntabwo Imana ishobora gutererana ubwoko bwayo cyane noneho abamwizeye, abizera Kristo Yesu. Noneho rero ugomba kugira inyota ukavuga ngo kuki ibi bintu ndi kubona ngiye bitambaho, kandi tubonye ko ari isezerano ryacu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Kuki ngiye uyu mwuka wera ntawuzura? Kuki ibi intumwa zakoze ngiye ntabikora? Iyo nyota ukayigira. Noneho iyo wayigize ukayigira, Imana ikabona ko ufite inyota y'icyo kintu. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota. Iyo rero wagize inyota y'icyo kintu y'umwuka wera, muri ya masengesho usenga wiyiriza ubusa, bituma ukomeza kubwira Imana no kwinginga ngo ndategereje isezerano wasezeranije ry'umwuka wera. Imana irawukuzuza. Ibi bintu nubikora, ugasoma ijambo ry'Imana buri munsi, kabiri ugakora icyo rigusaba, nkuko Yakobo yanditse mu rwandiko rwe, yanditse igice cya mbere kuva ku murongo wa 20 kumanuka 23, ko dukwiriye gukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa twishuka, ahubwo tugakora ibyaryo. Icya gatatu ugasenga ukaniyiriza ubusa. Icya kane ukagira inyota y'umwuka wera, uzawuhabwa. Bene data, murabona igihe tuhagazemo, tugeze mu gihe cya nyuma cy'itorero rya nyuma, aricyo gihe cya 7 cy'itorero rya nyuma ryitwa Laodikiya. Ngira ngo abo twagiye tubana tuganira igitabo cy'ibyahishuwe twaganiriye ku matorero 7, ariko duhera ku itorero rya Laodikiya. Ariyo mpamvu dushaka gusubira kugira ngo twigishe buri torero. Twabonye ko iki gihe turimo cya 7 aricyo gihe cy'itorero rya nyuma ryitwa Laodikiya, ridakonje kandi ni ribiri. Ni igihe abantu bagaragara nk'aho ari abakristo ariko atari abakristo. Mu yandi magambo, bavuga ko bazi Imana ariko bakayihakanisha ibikorwa byabo. Ubuzima Imana ibashakaho bw'agakiza ntago bashaka kubugaragaza. Pawulo niyo mpamvu yavuze ngo, abwira Timoteyo, aravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Iki nicyo gihe duhagazemo. Muri iki gihe rero cy'itorero rya nyuma gisozera isi Yesu akagaruka, hakeneye ko abantu bongera gusenga bakuzura umwuka wera, tugahaguruka tukamaza ubutumwa bwiza dushize amanga, tudatinya ubutegetsi bw'isi. Kuko uyu munsi uko nta mwuka wera dufite, dushaka kuba abanyapolitike, tugashaka kubana n'abanyapolitike, nivuga ubutumwa tukarikora turi inshuti zabo kugira ngo tugendere mu kwaha kwabo, tukirinda kuba twabereka ikibi bafite, kuko nta mwuka wera. Ariko ni turamuka tubaye mu buzima bwo kuzura umwuka wera, tukuzura imbaraga, abategetsi b'isi tuzabereka ibyaha byabo, abanyapolitike tuzabereka amafuti yabo, tuzahangana n'abarozi, tuzahangana n'abicanyi, tuzavuga ubutumwa Imana ihamagara abantu, kandi uretse n'ibyo bizaduhesha kuba mu buzima bukerenuka kugeza dupfuye. Nagira ngo senge mwifuriza ngo iyi Pentekote iri kwizihizwa hirya no hino ku isi bigiye kuba umuhango gusa, ngo bibe umuhango, ahubwo tugire n'inyota
aho uri hose ugira inyota yo kuba wakuzura umwuka wera, kugira ngo abashe kudufasha muri iyi minsi y'imperuka, tubashe guhangana n'iki gihe cya Laodikiya. Reka dusenge Imana kandi nongere mbifurize ngo Pentekote nziza, mukomeze kugubwa neza. Mwami Yesu, turagushimiye kubwo ijambo ryawe ryiza duhaye. Uyu ni umunsi ukomeye cyane turimo kwibuka, ariko ntabwo byagakwiriye kwibuka gusa, ahubwo byagakwiriye kuba mu buzima bwacu tugahabwa n'izo mbaraga, tugahabwa n'uwo mwuka wera, bigatuma ubutumwa bwiza bwamamazwa hirya no hino ku isi. Fasha umuntu wese ukurikiye ubutumwa bwiza kugira ngo asobanukirwe kandi yumve ko akeneye umwuka wera, abashe gusenga, abashe kugira inyota, asome ijambo ry'Imana, akora icyo rimubwiye, yiyiriza ubusa, kugira ngo uyu mwuka wera nk'isezerano wadusezeranije, yaba kuri twebwe, ku rubyaro rwacu, n'abari kure bose, ngo abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu, buri wese wamaze kwizera umuteremo iyo nyota, kugira ngo usuke umwuka wera mu itorero haguruke ryamamaza ubutumwa bwiza ku isi yose. Ndagushimiye ko mvishe gusenga, njyambaje nizeye mu izina rya Yesu, amen. Mana ibaho umugisha cyane, mukomeze kugubwa neza kandi mukomeze kuryoherwa na Pentekote nziza. Wibuganze muri nje, unyigishe, umpindure